n'ubuzima twaraga icyo gihe ku mufuka twaraciye umufuka tukanawiyorosa ko nta kindi twagiraga ariko tukaba mu ifamu turara mu kiraro icy'izo ngurube ubwo rero niba nibaza uburyo ki ndi muri ubwo buvumo nakoreye Imana nkanafungwa havuga ni iriye shuri uzanyinjizamo ni irihe nkabona amashuri aragwira nizi shuri ndwara n'imvunja kandi mfite umugabo aravuga ati ariko burya nta muntu ashyizemo ikiziriko umuntu kwemera n'ukwe nanditse murankora iki Mateo urabivuga uyu yajya mwuka nabyuka yavuze indi 2000 yahumwe nta muntu numwe ukicaye muri ona bose birukanze yavuze indi mumwe ati karaba caunda na padiri cana n'umuyobozi aca bose bagenda nayambaye imyaka 5 nayo iracika noneho hano hejuru ku rugara haba nk'ingutiya noneho madamu wanjye kubera ko nawe nta kariso yagiraga akayambara ari bujya ahantu yaza nanjye nkayambara Imana aje kukubwita inkukoreye ubukwe bugapfa cyane naje gupfusha ubukwe kandi muri iyi Gisasa aha n'ubundi niho nabaganye n'umukobwa bikomeye cyane bikomeye ubukwe bw'uyu mugabo se burapfa bwicwa n'iki Zaburi nshya bakunze bazabona icyo twongeye kubasuhuza turabifuriza amahoro y'Imana n'umugisha ukomeye cyane ko Imana yongeye kuduha amahirwe yo kongera kumva imirimo y'amaboko yayo abenshi ndabizi ko mujya mutuganza mukatubwira yuko ubuhamya bugenda basubizamo intege bamwe bakakizwa abandi bagafata ingamba abandi akari byemezo baba bagiye gufata bakisubiraho uyu munsi rero n'ubundi Imana yagiye kuduhuza n'abantu b'Imana yashyizemo ibintu bikomeye bizafasha abantu benshi muraho neza bene data muraho neza Yesu ashimwe cyane mumeze mute turakomeye turashima Imana nta kibazo muri rusange amashimwe nayo witeka amen ndajya ngo usuze abakunzi bazaburiki ndabasuhuje abakunzi bazaburishya kandi amahoro y'Imana abane namwe Shalomo mbere ya byose nitwa Nshimiyimana Jean Paul nzwi ku izina Morodekayi yego Morodekayi yes Morodekayi ariko Morodekayi muri Bibiliya bisobanura ririya jambo risobanura iki cyangwa se ririya zina cyangwa nyiraryo ubuzima barimo bwameze gute yego hanyuma Morodekayi risobanura guca bugufiya sinzi ko nabivuga no guca bugufiya Morodekayi yabaye mu buzima bukomeye bubi kubera yuko bari barajyanywe ari abanyage nababa mu bunyage abantu nabi si izina ryatumye abaho nabi ahubwo ni igihe yarageze mu cyo kubaho nabi ariko Imana iza kumwibuka hanyuma y'ibyo ngibyo harya Morodekayi si wa wundi wari uri ku marembo y'ibwami Morodekayi n'uwari uri ku marembo y'ibwami se wabo na Esteri sumwe wari insuzugurwa Imana ikamuha icyubahiro ikamutambagiza ibwami cyane niwe rwose ngaye ngo ukorera bati uti bakunze kunyitirira Morodekayi Morodekayi izina rya Morodekayi ibyo ni byo biza kudusobanurira ariko tutarakomeza ko twakire madamu wawe murakoze hari ikindi nari navuze ndi umugabo mfite umudamu n'abana 3 beza b'abahungu yego Imana ibaha umugisha reka nakire akabavukange nako kabibwire ndabashuje mu izina rya Yesu amara Imana abane namwe mwese amazina nitwa Mukashika Matofira ariko Yesu yamendereye izina yego mfite izina ry'umugisha nitwa Mama Samuel reka da Mama Samuel icyo bisobanura muri Bibiliya Samuel bisobanura umuhanuzi umukuru w'abahanuzi yego umuntu wasabye Imana kuko nyine yagiye kumusaba Uwiteka aramumuha ariko mu musengo ushobora kuri umutumisha shaka kuri umutumisha kabisa kuryo jwe ndimo ndaryumva nkumva hari ukuntu ndize mu bakozi b'Imana ndabikora ibyo data ashoboje byose kuko ijambo rama ngo dusobojwe byose na Kristo uduha imbaraga ni ibiki Yesu ajya gushoboza ajya ashoboza gukora umurimo wayo kuko buriya niyo uhagaze imbere y'abantu urimo uvuga ijambo ry'Imana biba ngombwa ko Yesu agushoboza kuko we ntacyo wakora umuyandi magambo umuvuga butumwa ntabwo se ujya ubaho bene Samuel nabyo ndabikora Uwiteka yabishoboje nabyo ndabikora ndi umuhanuzi Imana ishimwe amen twageze rero mu rugo rw'abatumishe
Inzego atari butahamara amaso. Oya ntabwo mwatahamara amaso. Mama Samuel tuguhaye ikaze, Morodekayi nawe tuguhaye ikaze. Ubu ngubu ahangaha habaye ahacu mu minota mikeya. Amina. Tubaye tuhafashe mu izina rya Yesu. Hallelujah. Reka twemerere rero Mama Samuel adushyire imbere y'Imana asenge, hanyuma noneho tuganire icyo umwuka yagambiriye kubwira abantu badukurikiye akibabwiye mu izina rya Yesu. Mana yacu, Mana nziza, turagushimye kandi tugushimiye ibintu bitangaza ukomeje kudukorera. Tugushimiye ukomeje kuturinda ndetse ukarinda abanyarwanda muri rusange, ndetse abari kutwumva aka kanya nabo wabarinze. Aka kanya turakaguhaye. Tugushimiye kubwo abashyitsi bageze aha ubaho umugisha kandi natwe uduha umugisha. Nyemerere aya magambo agiye kuvugirwa cyangwa ubuhamya bugiye gutambuka ahantu, unyemerere umwe wese uri bubyumve bimwubake, kandi Uwiteka Imana abyira mukuru nawe mushyitsa, kuko uri Imana ishobora byose. Urakoze, tugoye ikaze na karibu ngo uganze mu mitima yacu n'iteka ryose. Amen. Hanyuma Morodekayi, ndakumva cyane. kugira ngo tuze hano umudamu wawe aranyandikira arambwira ati mukozi w'Imana umwuka arimo aramata kugira ngo dutange ubuhamya. Uku ndeba ndi umukozi w'Imana ariko umutware rwose yagize gutya aranta, ariko Imana iramugarura. Yego. Nuko nguko ubundi nuko byagenze, navanye ndaza tuvuge Yesu. None Morodekayi umwuka yasanze Mama Samuel ate, abimubwira ate, byagenze gute? Ndagira ngo ubwo naye mbanje kumurega, niba utanabizi umenye ko yabimbwiye. Mama Samuel byagenze gute kugira ngo utekereze kuhamagara Zaburi nshya? Abenshi akenshi abantu bakunda kuvuga ati ibi no kwishyira hanze, wifata ugashyira hanze umuryango ukavuga ko umugabo yagutaye, ariko kandi ibyo umwuka ashaka ntabwo ari byo kamere bishaka. Ibyo kamere ishaka ni byo umwuka badashaka. Ndagira ngo duhurize ibyo bintu. Byagenze gute kugira ngo ufate icyemezo cyo kuvuga ngo imbaga nyamwinshi ndashaka imenya ko umugabo yaranaye? Byahereye njyewe rero nakundaga nko kureba Zaburi nshya, nkumva nkunze ubuhamya butambukaho cyangwa se ijambo rimwe na rimwe mutambutsaho. Ndatekereza ndavuga ntihashobora kuba hari umuntu wari uri mu gika nk'icyanjye, umugabo akamuta ariko akumva ko bitashoboka ko umugabo yagaruka bitewe n'igika ahagazemo. Ariko nashatse kubwira umuntu wese waba yarageze mu buzima nk'ubwanjye bwo gutabwa n'umugabo, mutangarize ko hari Imana ishobora byose igarura umugabo mu rugo, akagaruka akicara utagiye mu bapfumu, nta kindi wakoresheje ahubwo gusenga n'ubuzima kandi n'imibereho, bitewe n'uburyo wasenze n'uburyo waciye bugufi, Imana igahindura ibyanze guhinduka, akaba ari ngombwa ko yagarura n'umugabo wawe. Nicyo cyatumye rero nshaka kugira ngo mvugane n'uwo muntu waba uri mu gika nk'icyanjye, mubwire ngo niyihangane asenge kuko mu ijoro Imana ihindura ibyanze guhinduka. Nicyo cyatumye rero mbahamagara kugira ngo mbwire uwo muntu nyumva yihanganira igikarimo cyo gutabwa n'umugabo se, kuko nicyo cyambayeho. Mvuga ibyambayeho, yihangane Imana izabikora, umugabo azagaruka mu bana be. hanyuma wajya mu mubiri rero akenshi abarokore turi n'abana beza, burya umugabo ashobora kubyuka mu gitondo akagukubita akaguca n'ibisebe mu maso, ukabyuka mu gitondo rwose wambaye umupira w'ingofero kugira ngo atagira umuntu ubibona, ukahita uvuga uti Imana yagize neza, njye n'umutware wanjye yatugire ku buryo uvuga uti hatagira umuntu ucishamo ijisho. None uyu munsi wa none uravuze uti njye n'umugabo wanjye tugomba kuvuga imirimo y'Imana. Byavuye hehe? Kudatekereza ku magambo y'abo twita abarokore, urabizi ko hajya baho, utitaye ko abantu bazasigara bavuga. Niki cyaguhase cyane kumva ibyo ntubyitayeho? Njyewe icyamase nuko nzi neza ko ubuzima muri iyi si, ubuzima bwose burashoboka. Ushobora kwisanga uyu munsi uri mu gika runaka kandi utahamagaye ngo kibe cyakubaho. Ni ukuvuga ngo rero njye numvishe matwa ko navuga ibi bintu nkabisohora hanze kugira ngo n'unyumva wese yumve ko hari Imana itabara umuntu, kandi yumve ko kuba afite uyu mugabo uyu munsi cyangwa se hari ikindi ambayeho neza, ejo ubuzima bwahinduka. Bwahinduka akisanga ahandi atari yaratekereje kazaba. Cyane ko umuntu umuhanga yararembye aravuga ngo uratekereza ngo ejo uzakira, ariko kubw'ubushake bw'Imana ukageraho gikina. Wavuga ngo urapfa
kubw'umugambi wayo ntupfe kuko ari cyo yakuvuzeho Yego. ni ukuvuga ngo rero umuntu wese wanyumva ntabwo ibingibi ari ukwishyira hanze cyangwa kwitamaza ahubwo ni ukugira buri muntu wese yumve ko ahari uyu munsi yaha agaciro kuko ejo ntazi aho azaba ari Yego. nicyo cyatumye rero numva navuga ibi bintu kugira n'unyumva wese yumvemo ihumure kandi atinyuke abwira abantu imirimo Imana yamukoreye kuko abarokore kenshi tugira ikintu cyo kubika bavuga ngo se nimbivuga baragira ngo iki ese niba ari bunseke cyane nk'uko umugabo ari umuvuga ubutumwa nawe urundi ese barambona gute kuba umugabo yandi umukozi w'Imana cyane icyo gikana kibayemo kumva ko yana turi abakozi b'Imana ariko icyo uwo ntabwo ari wo mwanya Imana iyo yagennye ikintu ko kibamo kandi yarakuvuzeho ariko ukakibamo cyane yarakuvuze ati nzagira gutya ishobora kuba yarakuvuzeho kandi ikaguha urugo ariko ukisanga mu kindi gika kuko icyo Imana yavuze ku buzima bwawe kizasohora ariko uyu munsi ushobora kuba uri mu gika runaka bivuga mu yandi magambo ushobora kwisanga uri mu nzu y'ubukode ariko ejo bakaguha piriyave kandi Imana yavuze ko izakwishyurira bashaka no kukubwira ko ikugaburiye ugasonza cyangwa se ukaburara kandi yakubwiye kuri burye bivuga ngo rero ikintu Imana yakuvuzeho nticyabuza ikikubaho kukubaho yego icyo kuba yarakubwiye ko ikubakiye ariko ejo ugasenyuka yego kuko ntabwo byabuze umugambi w'Imana gusohora ku buzima bwawe ariko hari ikiba yarakuvuzeho yakubikiye yego bivuga ngo ushobora kuba uyu munsi wa none Imana yakubwiye ngo izaguha urugo wenda nk'umuntu uri kunyumva akabona umugabo aramutaye bikamugusha afatse Imana yakwambwiye ko inyubakiye cyane nkanjye none uyu munsi umugabo akaba nanya abana akagenda ese n'Imana yavuganye nanjye byo ntabwo bikuraho ko Imana yavuze nta nubwo bituma Imana idahabwa icyubahiro ahubwo hari impamvu igucisha muri urwo ruganda kuko ejo hari ubu uzahura n'icyo gika nk'icyakanirwa kwihangana ibigira ngo ikuremere amashimwe y'ejo hazaza uvuga imirimo n'ibitangaza Imana ikora yakoze yego urakoze cyane Imana igumisha hanyuma muri Dekayi rero ndagira ngo mbere yuko twinjira mu kintu bita ubuhamya nyirizina bw'ukuntu umwuka ashobora kuba yaragusuye ugata umugore wawe cyangwa satani yagusuye ugata umugore wawe reka tumenye ese Moridekayi histoire yawe na madamu wawe mwahuye mute mwabanye mute amasezerano mwari mufitanye n'ayahe reka duhere kuri icyo kintu ndabyibuka muri 2010 nibwo twahuye niba ntibeshye nari umuvugabutumwa bwiza kuri ADPR Kabugavire ntaraba umuhanuzi kuko nabaye umuhanuzi ndi kumwe n'umugore ndazamuka ngira ku rwego rwo kwitwa pasiteri ni urugero kubera amavuta we nagiye mukora kuko we yanakijwe mbere yanjye hanyuma ndabyibuka nari naje gusengera mu butayu bita 12 bakunda kwita kwa Masasu noneho nje kuhasengera ndabyibuka icyo gihe nari ndi ku buzima bwo hasi bubi nambara inkweto ntiye hari umuvugabutumwa ni n'umuhanzi twabanaga kunda kuri iyi ndirimbo ivuga ngo nta bwoba yitwa Tuyishime Emmanuel wenda nawe azanyumva nta bwoba ndumva nta bwoba nuwo nguwo twarabanaga zira ndirimbo zose yaziririmbye turi kumwe icyo gihe murana na madamu wanjye yari yantije ipantaro yari yantije n'inkweto antiza n'ishati na rinete ndazitwara rinete ze ndazitwara noneho ngeze mu butayu nkaba muri iyo minsi nari maze iminsi mfite irari ryo kubona umukobwa w'inzobe nkumva ndamukunze yego nibwo nageze mu butayu hari systeme twakoreshaga ze kuzenguruka ndazenguruka ndasenga ndazenguruka nzenguruka inshuro 7 ngo ndimo ndahirika Yeriko hanyuma nsoje kuri gusenga mbona igikundi cy'abanyamasengesho bari gusenga navuga ntari kuhagenda nkajyamo nanjye nkasenga abananyakira bakama n'ijambo nkabwiriza ubwo nyihakandagira nibwo nagiye kumva numva baravuze ngo reka twakira abashyitsi twari twakanagiye turi abahungu babiri bakirongo wari uhageze mbere nanjye baranyakira nitwa runaka nturutse Kabuga ndi umuvugabutumwa ndicara noneho nyicara ubwo ndimo ndavuga uburyo twahuye nkicara madamu wanjye niwe wari uyoboye amateraniro aho ngaho ari nawe watwakiriye ako sabonagura ari mu mavuta
yari mu mavuta kuko icyo gihe ngo bari basonzije n'amasengesho y'iminsi 7 we njyewe ni ukuvuga ngo naje ndi isezerano rigiye gusohozwa kuri we. uretse gato aho ngaho uraza kubasobanura neza. Ukimara kuhagera barabakiriye umubona babisanze kuko ubundi nkanjye ngiye mu butayu nibereye kumwe n'umutumishi mugenzi wanjye turimo tuhamagara yera. Iyo hagize umuntu ushaka kutwicaramo ndamubwira rero dufite gahunda yo gusenga twenyine. Mwarageze barabakira neza kuko nzi ko hari abantu benshi icyo kintu bagikunda badakunda gusengana n'abantu badafitanye gahunda bitewe nuko iyo minsi yabaye mibi umuntu asigaye azavuga ngo ni umurokore ariko muri we afite utundi tuntu dutuma ibihe mwari mufite bigenda. Barakwakira neza we na mugenzi wawe bumva nta kibazo. Baratwakiriye kuko wenda urugero nkanjye nkunda gusenga niyo ngiye ku musozi ngenda njyenyine, najya mu butayu nkasenga njyenyine. Cyokora iyo umuntu anyifuje ati mukozi w'Imana ndumva nshaka kukwaturira cyangwa se ukansengera bitewe nuko abona ameze ndi muri mudu yo gusenga ndamwemerera, ariko nkunda gusenga ku giti cyanjye. Icyo gihe rero muri 2010 niba ntibeshye yari amasengesho basengaga ariko hakabamo n'amateraniro ngo banyakiriye nk'umuntu ushobora kuba nababwiriza nkanahanura bakumva icyo Imana igize gute ivuze. Kumbi njyewe nje kuzuza isezerano kuko ni naryo ryari ryabazanye. Wenda ako kana ari buze kukivugiraho noneho ubwo ngubwo batwakiriye baravuga ngo reka twakire umuvugabutumwa Jean Paul. Ndahaguruka icyo gihe n'Imana yaranyise Morodekayi, nitwa Morodekayi kuko izina Morodekayi naryiswe 2009. Hanyuma ndahaguruka ndatangira ndabyibuka nabwirije ijambo riri mu Migani gice cy'8 umurongo wa 35 rivuga ngo kuko umbonye wese aba abonye ubugingo kandi azahabwa umugisha n'Uwiteka. Nongera mbwiriza muri Yesaya igice cya 61 havuga ngo umwuka w'Umwami Imana ari muri nge kuko yansize amavuta kugira ngo mbwirize ubutumwa bwiza abagwaneza. Noneho ndimo ndavuga ndabwiriza mbangeze ku ndirimbo ya 15 mu Gakiza. Kumbi ngewe ndimo ndayoborwa n'umwuka mu byo ntazi kugira ngo umwuka manuke ambwire ibyo yagambiriye kumbwira. Nkigera ku ndirimbo ya 15 mu Gakiza ivuga ngo amasezerano yose uko Imana yatanga yakomejwe n'amaraso y'Umwami wacu Yesu Kristo. Nibwo nagiye kumva numva umuhanuzi hagati muri bo arahanuye aravuga ati nimwumve nd'Uwiteka. Ndakomeza ndaririmba kuko ibintu by'ubuhanuzi cyangwa se uburyo abantu bahanura ntago ni nakabyakiriye neza. Nari umuvuga butumwa muri ADPR hari uburyo twebwe batureze twagira ukuntu tukagira ikinyabupfura twebwe tukaguma muri mudu turimo. None umuhanuzi araransimbukira arambwira ati nibaho ndi kuvugana nawe nd'Uwiteka Imana yawe, ati nkukoreye ubukwe, ati nkugiriye neza, ati kandi ikimenyimenyi, ati umugore wawe arahangaha. Mba nkubiswe n'inkuba ntangira kumva ngize n'ubwoba muri ngewe. Arambwira ati umugore wawe arahanga, ati kandi umuntu wakwakiriye ati ni nawe mugore wawe. Abari aho ngaho bose baba barasetse, baba bakomye mu mashi, baba bavugije impundu. Noneho ngewe nahise ngira isoni sinabyiyumvishijemo muri ako kanya. Ariko agatahora wibuka ko yatubwiye ko wamaze iminsi ufite irari ry'abakobwa b'injoro. Noneho ubwo nihuse narahindukiye ndebye nsanga uwanyakiriye ahuje n'irari nari mfite ry'inzobe. None akantu kaje kuntangaza dusoje nuko yanyise sheri. Ako kanya nukuvuga ngo we yarafite amakuru yanjye n'ibimenyetso yarabifite ari buze kubyivugira. Aho ngaho yabatoroshye ako kanya. Nuko nguko rero twahuriye ngo turimo turasenga Imana ibivugiraho, ariko suko byabereye aho ngo byari bisanzwe byararemwe kuko bari no mu masengesho bari buyasoze uwo munsi nibwo Imana yasoje isezerano ryanjye nawe. Mukimara gusoza mutisheri tukimara gusoza abanyise sheri ndavuga ni subu byashoboka kari ngewe kamemu nkanjye nanjye ntangira kuvuga sheri ibintu bitangira kuvamo nuko dutangira gufiyansanya nuko byaje ngaye nguko. Ugenda bamenya mbitwara nena n'abambaga cyane. Mama Samwe ndagira ngo tubwire amakuru y'ayo masengesho y'iminsi 7 mwari musengera ikindi cyatumye utinya. Ubundi abakobwa umukobwa nawe yaba yagukunze bingana gute reka ategereza ko uzajya kuri yivugira agaceceka. Wowe niye mpamvu byagenze gutyo nkuko bitubwiye? Nge rero nifite amakuru ahagije. Narasengaga uko nebabwiye kandi umuhanuzi
mvugana n'uwiteka ayo masesha y'iminsi 7 rero twari mu rubyiruko nari perezida w'urubyiruko twari korari turasenga tugeze ku munsi wa 5 yego nibwo Imana avuganye nanjye ariko hagataho yampaye isezerano ry'undi mu mutarani wacu niho naho nabatirijwe yego imisezerano rye iramwa ngo nzaguha umugabo imunyereka isura ariko sinamenye isura ye neza ariko mbona ko ari imibiri yombi yego imbwira ibintu byinshi nzamuka nzinaha i Kigali majije kuzina i Kigali hanyuma nibwo twaye muri ayo masengesho y'urubyiruko Imana hamwe nkuhaye umugabo wa mugabo nakubwiye ndamuguhaye yego ndavuga se Mana rwose ntari numva nashaka umugabo none aha ko numva ashaka gukorera bitatewoya ngewe muhaye umugabo kuko mbona ari cyo kigukwira nge ntanga igikwiriye umuntu yego irambwira ubu tuvugana ngo kujye mu butayu 12 umusore ndamuzana saa 6:30 kuri Imana mu ijoro yitwa Nshimimana Jean Paul iyi ni rya ni Morodekayi arazambaye ipantaro n'ishati na twa dupira tw'udu-t-shirt mwaratubonaga yego twabaga duce tumeze nk'udusengeri yego nakoraza kambaye na karuvati ya karokaro ikindi ndajyambwira abantu banyumva hari Imana ivuga Imana yacu iravuga kandi kanakora ni umukozi w'umuhanga batumva ibyo mbivuga bakajyana ibyo babyibwe n'Uwiteka Imana wavuganye nanjye mu magambo akoresheje umuhanuzi wari uturimo ariko nanjye nambifiteho amakuru icyo gihe wari umaze iminsi ingahe 7 utarya utanywa turi mu rusengero utarya utanywa hanyuma aho amavuge neza mu minsi 7 uwacikaga intege batubaga isukari bakayimuha mu mazi kugira ngo byibura atora akabaraga shaka ngo nanjye nza kuba mpari banza nare kugatuma twarasengaga mu by'ukuri kandi ari umukozi w'Imana utapapira ahubwo byari bindimo ariko naka kanya bindimo nago mu papira wari ufite ariko rero nawe hari ukuntu reba bigatuma umuntu agira ubwoba uziko ushaka kureba umuntu gutya afate ubuni ati nibiki no nibiki mama Samuel Imana imweretsera umuntu agapapa nta ujye ucishamo nyine urebe neza kugira ngo n'abantu batagira ubwoba cyane ko atari wowe bimbwiye kesha magaze imbere y'abantu barabimbwira tureba nawe umudamu ugira ifuwe suje ifuwe rikaze shaka bise ugira ifuwe rwose cyane binakomeye hanyuma ku munsi wa 6 nibwo twagurutse tunywa amazi twese harimo isukari numva twe duturutse hano mu Gisasa twekeje 12 mu butayu kandi nta tutateze yego turwa turubyiruka abasore n'abakobwa irambwira ngo ikimenyetso nkuhaye rinete ari bube yambaye arazita kandi nizo natiye izo rinete akizita nibwo umenye ko ari umugabo wawe cyo kimenyetso nguhaye iguha n'amazina atitwa Nshimiyimana twese muri kora ako kandi akamubwira utararenga aho ngaho ubundi abantu barabizi ko harya hari byari 2011 ubundi abantu barabizi ko abantu benshi bagiye mu butayu batajya bambara neza bada bagiye mu butayu kenshi nta muntu yambara karuvati nta muntu yambara ibyo gutebeza ari cyunda kenshi ureba ibintu nyine biri aho ngaho biciriritse urumva ukajya gusenga ariko none Imana igiye gukora agakorera genda namubwira ati genda wambare neza kugira ngo utari buze no kuburyo utari buze kumwitiranya n'undi muntu hanyuma irambwira iti ikimenyetso nkuhaye nabwiye nese Mose yigeze yabivuga ijambo rikomeye abwira Uwiteka ngo iki cyerekana ko nge n'ubu bwoko twakugiraho umugisha n'iki Imana amubwira ngo nicyo nsabye ndagikora Mose rero yisabye ikimenyetso nanjye ndabwira se kumbwira ngo umugabo kimenyetso cyerekana ko ari wanjye n'iki yego iramwa ngo rinete ari bo yambaye ari buzite bo turaguruka turagenda ko nabyumvisha ako ndabibona mbibonye tugezeyo yaratubwiye Imana ngo biranurwa n'umuntu bituruka Kicukiro wo mu pasiteri muri mwebwe nta muntu bibihanure yego turagenda tugezeyo nafashe mwanya wo kuyobora ubwo wajyanye na yakorari yose urumva nari perezida nanjye wayoboye gahunda yose yego twateranye n'abantu kandi kwa Masasu harimo ahantu harimo ibiti n'ubundi buri gitabo harimo abantu 3 ariko twabantu nka 40 twese turinze hamwe yego mwishyura na senyisa icyo gihe ntabwo twishyuraga ntabwo mwishyuraga shangiye banza ndi umuvubuka nyine ubu bari kwishyura banyishyuza senyisa noneho nyobora gahunda saa 6 n'igice ndeba ku isaha
mbona umugabo w'Imana yavuze ko ari buturuke ntihaturutse abaratungutse urabona uruhande rw'ikabuga ni hano ariko yaratubwiye ngo si hari buce arinjira urundi ruhande rwaha uvuga ngo yazengurutse Kimironko yose amanuka asano basa nkaho babarizaga aca muri amarembo ataracibwagamo n'abantu bose ari mu mugambi w'Imana atazi ibyarimo ntace muri inzira y'ikabuga yazacamo hano binjira bakishyura ndabona ya nzira ituruka Kimironko hasi hano hari n'intuza natereye yo kubaza ahantu hari n'urubingo yazamutse rwaca muri rya rembo ndebye ku isaha kuri ari yose itireba ku masaha bari bafite amakuru nabo bose aravuga ati uraniwe mu buzima mwabantu mwe niba naragize isoni n'uwo munsi kuko nta gihe nigeze magara kuri tele ngo mfite isoni ariko uwo munsi navuze none unayoboye gahunda ndabigirana ariko nawe uriyenza ubundi bireka kuyobora gahunda abandi bakayobora kugira ngo barabyanze ninjye wayoboraga ko cyane muri korari ninjye muhanuzi wari urimo ukanyakanyamo baravuga bati perezida uratuyobora hanyuma yinjiye niyicaye aho twari turi yarabanje arazenguruka abandi batiseka azengurutse buriya n'Imana yamuvuze hasi we twibeshye arazenguruka ubutayu bwose uko mungana yego arongera arakimirana kuko twari harya winjire nyine arakimirana aragaruka ubwo yaramaje kuyibwira nawe agarutse arasutama niyicaye ndamwitegereza ese harya uriya n'Imana yavuze ndabona yambaye na za rinete kuko kora yose nyine yari yamubonye ako se yambaye rinete zimeze zite uturinete tw'amaso kandi ntarwaye uturinete tw'amaso ariko mana we yanyu Imana imushyiramo kwambara amarinete atari haranazitira aranazitira yo kanyago Imana yacu n'umukozi w'umuhanga kandi ijambo yavuze igira irindi bihe n'ibihe yego hanyuma namuhaye ijambo nakiriye kuko Imana atubwiye ngo akibageraho ni umukozi wanjye umuha ijambo yego mugurutsa uwo bazanye kuko we yari yaje mbere ndavuga neka twacye abashyitsi baje hanyuma umuhungu wari barimo arivuga wari uje nawe n'uyu arivuga twese twaduhanganiye kureba amazina koko yego twumva aya mazina Imana yatubwiye yo kutubwira ngo wambaye gutya twabibonye ariko tumenye amazina niyo araguka aravuga ati nitwa Shimimana Jean Paul atazirarangiza ndibuka barira abakora twaye kumese bavuga ngo yari yarabitubwiye ariko ndabashishikesha ndabakaruma ndavuga niri yarivuga arangiza ndavuga ati rero reka tuguhe ijambo anaguruka arabwiriza arimo abwiriza ndumva naye se njya kwihisha najyana inyuma y'abandi nicarayo ati bagiye kunamaza karabaye pe hari mu pastor munini w'umugabo we yaje ate kuko watubwiye yuko ntawe wari utamuzi Imana ngo yakwiribuza n'umuntu w'umupasiteri ahantu nawe yaturutse mu marembo y'ikabuga aza agenda atyo nawe twicaramo mutazi ko ari pasiteri gusa we yamaze guhanura nawe tumuha ijambo twibwira ko ari umushumba yaraje aricana nawe tugeze ahantu atangiye kubwiriza rero nshimiye Imana atangira abwiriza arimo abwiriza umupasiteri ajya mu mwuka aravuga ati mva wa musore we ati Imana ivuganye nanjye kijya gukorera ubukwe yego undi atubukwe ati se bizajya batawe yawitubwira byinshi tutavangirwa tureke turamenya ukuri araguma arabwiriza undi abagiye mu mwuka aravuga ati kandi usibye n'ibyo ati umugeni wari muri iri teraniro data umugeni ari muri iri teraniro ati nuwe ati we wituvangira ariko arimo aha arakomeza arabwiriza necitse intege ndavuga ati bagiye kumvuga ariko so umupasiteri yahanuraga ari kuvuga bisanzwe kuko hari abantu bahanura ariko ameze nk'uganira ari mu mwuka ubona atari hafi aho ngaho yajyaga mu mwuka akavuga indi makete aceceka ndavuga ati arongera amubwira ati umugeni wari muri iri teraniro undi hirya abagiye mu mwuka ati kandi umugeni we n'inzobe ndavuga ati mwuka byaramwe ntabaho bagiye kunsebya hano hantu wa mupasiteri bimugoroka nk'uko Imana yabivuze ajya mu mwuka noneho byeruye Imana ivugira muri we iramubwira ati umugeni wawe se cyangwa umugore wawe uwaguhaye ijambo niwe umugore wawe ndabyibuka yese apfukama Imana icyubahiro Imana itivuga ibintu byinshi cyane ariko ako kandi twese dusigana kuri rinete baraziba gute ko turi mu butayu arazikuramo se ziti ibyatsi bizimire duti ku mutima ndavuga ati nubwo bimbwiye rinete nibataziba ntabwo mwemera ntibikareka yego tuva muri ubwo butayu
buriya niyo mpamvu umuntu avuze ngo icyo Imana ifatanyije ntaho gitandukanya nakimara kwivuga nyamara kumenya ko umugabo wanjye numvishe mukunze numva izina Sheri njemo kandi bwo nari nkunze bwa mbere kuva wavuka nibwo nari umwana yewe yo mu myaka 17 ndavuga ni Sheri nahise nditobora ntumbaze iyo ryaturutse hanyuma tuzamukana Rinete azambaye kora ritariko ko Rinete tubwiye kazi Imana tubwiye kizibura azibura tukaba turenze ubu butaraziburiray turagenda ariko ngira ngo numbaza ubwenge bwavuye yarambaje ngo ufite telefone ndamugane nayo kandi nayikenyereyeho ndavuga ati nayo bo turazamukara duherekeza kugira ngo aca kuri butike yandike nimero zime ayinjira muri butike akurafasha Rinete azitira kuri kontwari atira bike yandika nimero anzana nimero hanze yinjiye agiye kora Rinete arazibura agarutse agiye kora Rinete azishye kuri kontwari muri butike ati se Rinete ko nzizazigiye undi ati reka na Rinete ujye usiga niko umuntu acuruza ashubije abarashotsa zanze atinyibye Rinete kuko yari afite ikibazo yaranazitiye urumva nyine ntabwo ari bashe no kwandika yambaye Rinete yazikuyemo kuko nega numba zari zikimenyetso yazikuyemo zifasha kuri kontwari yandika nimero azinzanira hanze asubira imbere gutanga ikaramu hangira ngo no gufata Rinete ze umudamu acuruzaga amavuga ati Rinete usiza agatiye tuvugisha ukuri abantu rero abantu bajya babazi ko abakozi b'Imana ari bano nkamwe nkatwe Imana igira abakozi b'Imana benshi uzi ko no mugore yabaye umukozi w'Imana ukaze urumva Imana yaramukoresheje ngo Rinete azimwibe no oya Brazil niyo mpamvu Bibiliya ivuga Paulo yabwiye abaroma arababwira ngo urya imboga nsa yere guhinyura utazirya ngo wewe uri muntu ki ucira mwene so urubanza buriya ziriya ndaya tubona aba basinzi tubona bari mu mugambi w'Imana kuko ngiye hari igihe nigeze kunyura aho biti kabuga nkiri kabuga muri icyo gihe nyine nkibayo nkiri umusore noneho imbobo iraje bango kandi baragukubita noneho ngewe naje kugira ngo wenda niyo yangambaniye ndazamuka ngezeho bita mu Gahoromani n'umusinzi wari ubimbwiye ngeze mu Gahoromani nsanga imbobo iraziva mu rushyi rwiza inkubita urushyi gutya inkubita urushyi rwiza ndazengera nikubita hasi kandi nari mvuye gusenga nsoza amashengesho y'iminsi ngahe 3 nuvuga ngo abasinzi abasambanyi ntabwo dukwiriye kubacira urubanza kuko nabo barakoreshwa n'uwo nguwo yari umunyamahanga kuko bari no kunyweramo inzoga ariko yabaye ikimenyetso cy'Imana kugira ngo Imana isoze umugambi wayo yaramukoresheje Imana ihumugisha umukozi w'Imana nuko rero arasohoka ati ndazibuze arasohoka ati ndazibuze korari nayo yari ihagaze aho kuko bari bafashe umwanzuro yuko nizidatakara ubwo bita biseswa byose ko Rinete arazavuga ati nyamuneka muze Rinete arataka cyane base atakishijwe na Rinete se Rinete kumbi yaziteye nyine aribaza uburyo ari bugenda bwira nyinazo ko zabuze korari birabyumvishe amanimero nuko turataha nubwo buryo twahuye ubu none wita bikonfirma neza none se abantu bajya kuna kuvuga ngo abantu Imana ihuje muri ubwo buryo akenshi bakunda ingo zabo zikunda kugira ikibazo kuko abatamukunze ukimara gutaha urukundo rwaraje by'ukuri cyangwa agendeye mu kuvuga ko Imana ibahuje byamfasha umwanya nyine ntabwo byose bigenda ko Imana iduhuje ahubwo twaba umwanya wo kumenyana turamenyana tuniganaho noneho twe tubwirana ko dukunda tutagendeye ku by'Imana ese ko kurankunda bitagendeye ku by'Imana ndamubwira ni koko nzabanza nanjye mbitekerezeho ndebe koko nagukunda tutagendera ku by'Imana yavuze ndebe ko nagukunda bifata igihe nzakumwigaho biba ngombwa ko dukundana wumva uramukunze hanyuma se Morodeka wowe urumva wowe waguye mu mutego Imana yagukubise umutego neza ubuguyemo wowe waje kubyitwaramo gute wageze uramukunda wumva kuko ni ikibasumba ugereranyije n'abandi bakobwa warebye mu bakobwa b'inzobe bari mu niwe muntu Imana yakugeneye mbere yuko ushakana nawe cyangwa nawe wagendeye muri icyo kintu cy'uko ari Imana yabahuje Imana yaravuze cyane ko ubwa mbere ndibuka Imana ivugana nanjye yambwiye mfukamye ku rusengero rwa Kabuga aho bita Masaka
none iraza irambwira ati witwa nde? Nitwa Nshimiyimana Jean Paul. Irambwira ngo ngo uzabwiriza isi yose. Nari numvishije ijwi ubwaryo, ntabwo nari nakumvishije umuhanuzi ampanurira. Bwa kabiri nagiye gusengera mu itorero ryitwa Soka Imara Inyota ryakoreraga ikabuga ruguru kuri Maison de Jeunes, ari bwo Imana yavuganye nanjye irambwira ngo nzakugirira gutya kandi nkuhindura izina nkwise Morodekayi. Ubwo nibwo umuhanuzi yarampanuriye bwa mbere kuva nakizwa. Bwa kabiri umuhanuzi yampanuriye ihita impumugori. Rero nanjye ntago nahise mbyiyumvamo, gusa nyine kubera yuko nari nsanzwe mfite irari ry'inzobe nkasanga ni inzobe, byatumye mpita mfatiraho nanjye ntangira gutereta ndakunda nk'abandi bose. Cyane cyane ko ntago nari narigeze nkunda, nta rukundo nagiraga, usibye muri icyo gihe irari ryaje kumbera irimo riraza n'undi sezerano rigiye gusohora. Wow. Imana ishimwe cyane. Hanyuma rero mu gukundana mwese mwari abakozi b'Imana, mwagiye mufata ibihe byo gusengana ngo mwumve icyo Imana ivuga, amasezerano y'Imana agendaga iba mbere ko mu bantu byagiye bibaho mama Samuel? Haje ubundi ndashaka kubwira n'abantu barimo kunyumva, Imana ashaka kubwira iti mukore ubukwe bugapfa cyane. Naje gupfusha ubukwe kandi muri iyi Gisasa, aha n'ubundi niho nabaga nyine umukobwa. Bikomeye cyane, bikomeye. Ubukwe bw'uyu mugabo se burapfa. bwicwa n'iki se? Bo twarateguraga ugasanga umuryango wanjye urabyanze. Yego. Rimwe na rimwe byakemera uyu nawe bo bakabyanga, cyangwa se ugasanga yabuze n'ubwo bushobozi kuko cyane nta n'akazi yagiraga. Ariko umugambi w'Imana ku muntu aba ari muremure. Yego. Hanyuma rero naje gufata icyemezo cyo kuvuga ngo niba ubukwe bupfuye uyu si Imana yampaye ndamurika. Niba ubukwe bupfuye ishuro ntabwo ari Imana yampaye pe, ndamureka. Nawe mfite sekretari wanjye muri korali, ndavuga ati uyu niwe ngiye gukundana nawe kuko afite n'ubushobozi. Uriya pu happy nakigenda. Imana ibibonye icyo ubonye ko namara amaje yabaga ikabuga imukurayo. Yego. Imuzana no mu Gisasa ku mugabo witaga Tony. Hari icyumba gikomeye tunamuha kukiyobora. Ntabwo yari yakambonye kuko nari namwanze bifatika. Nabwo ni rwose nta hantu nazongera no guhura nawe. Nk'Imana ivuze ubukwe kabwica subwo nawe mugabo wanjye. Ibyo bijya biba ku bantu gasanga wanze umuntu ngo Imana yishe ubukwe ngo gose uwawe. Turacyari mu bya bintu by'amasezerano Imana igusezeranya, wanyura mu kantu k'akanuza k'ubutayu gato ujya gusengera amasezerano ukatanya uvuga ngo ntago ari Imana yavuganye. Ngo ntago ari Imana yavuganye nawe. Ugasenga isengesho rivuga ngo niba ari weho Mana wavuze. Kandi nyamara imwise ubizi neza ko yabivuze. Burya ngo Imana igusezeranya isezerano ikakubwira ati mwana wanjye ngukoreye iki, ariko ntikubwira inzira bizacamo kugira ujye kuri icyo kintu. Nibyo turimo tuganira. Noneho njye ndavuga ati ubwo Imana ariyo yabivuze nkambona bitabayeho ntabwo bwariyo. Nifatira ibyanjye ncizanjye nzira, abantu bajye baciza apanya mu butayu. Yego. Ncizanjye mbona byibuka yaje muri icyo cyumba ko harimo amakuru ko twigize kubona umugabo wawe natwe twaranerekana twize kumubona inaha aho nta amakuru mugenza ni mazima ndavuga ati mumwihorere. Ariko narerekanywe noneho ako mwe mutarasohora invitation mwarerekanywe ari ugusaba no gukwa. Mwarerekanywe noneho mushakisha ubushobozi mubona bubura bisa nk'ibihagaze. Twaraga ubushobozi tukanapanga twizeye ko Imana yabivuze izabikora. Tukanapanga bigapfa. Ariko nagerageje ibintu byose biri mu nzu, imyenda ari bwambara iri mu nzu, amakuru ari bundirimbire bishiragati byubatswe. Uya akabura ubushobozi ntazi bigapfa. None kandi ibintu bibaye gutyo sha mu barokore. Dufite abarokore b'abana beza. Noneho baramvugaga gucuranga. Baramvugaga handi. Akatera igitera agatera n'inyikirizo. Agakubita ikorasi. Umva Nshimiyimana Jean Paul nonoza bakata bindi. Cyane ko nakijwe umuryango iwacu umuryango mvukamo barabapfumu. Nanjye nakijijwe mfasha mama kuragura. Ubwo rero bahitaga bavuga bati ni amahembe y'iwabo n'ubundi ishabura abukwe. Yego. Hari ikintu kimwe undi kubwira umuntu uri kunyumva ushaka guhura n'ikintu ariko n'ibyatuma utavugira Uwiteka. Yego. Ku icyo kintu wowe nacyo. Ndibukubwe ubukwe bwa mbere bwapfa ko wa gatandatu ku cyumweru ndabwiriza mu rusengero. Umwe yakubitaga undi urwara ati ubukwe bwapfuze nyirabwo. Nese nkubaze habaga ari gusaba no gukwa. Ibyo byo ntago babisoreraga invitation sibyo? Ariko se ubwo ubukwe bwarapfaga
ukumva urahumeka neza ku buryo usohora icyigisho mu kanwa cyane rwose cyane shaka numva umusaza nakubwiye ngo dushobozwa byose na Kristo njyewe aka kanya nashobojwe n'Uwiteka sinabona nicyo mbwira abantu ariko Uwiteka nshoboje naho naba naburaye nababwira ni hari Imana igabura cyane kuko ari Uwiteka unshoboje bakagwa gatuti pastor akagwa tutazi ku bukwe bwa ndamubwira nje gashaka gatuti ko kubwiriza akakaguha yarankundaga cyane ari umukobwa wiyubaha kandi ukunda Imana narabwirije buri wese nkabona arashunda urwara wamenye umukobwa wapfushije ubukwe ndatewe tinuriye ntago byize binkora amavuta yo kubwiriza ndabyuka icyo Imana yavuganye nanjye ibwira umukobwa ari muri iryo tane ngo imukoreye ubukwe Yesu ahaguruka rwose mu bushege ntamenye aramwa ngo yikwicira ubwawe nizankorera ubwanjye mwiteraniro hagati none se niwe wari umuhanuriye uhanuriye mu iteraniro cyane ariko cyumweru cyane urahanuriye mu mbaraga z'Imana ati Imana igukore cyane ati kwiciye ubwawe izakora ubwanjye niba usenga nkaba nkuzi ko usenga ikaba yisha ubwawe njyewe ukanyakanya izabukora cyakora aho hantu byo numvisha ari nko kuntamurwa bururerure cyane nari bwikuremo ahubwo ntabwo ari urwo bururerure aho ushaka rwarimo n'intare nka za Daniel ariko narakomeye kuko abazimana bazakomera ko iby'ubutwari nari nzi Imana ivuganye nanjye umusubije ngo iki naramushubije ngo Imana niba njyewe ari cyo gika cyanjye ntago ari cyo gika cyawe niba igika cyanjye ari gupfusha ubukwe wowe ntago ari cyo gika cyawe umuntu agira igihe cye agira n'igikabamo ubuhamya bwanjye sibwo buzaba ubwawe hari impamvu Imana yishe ubukwe bwanjye ariko wowe izabukora kuko ntago wowe impamvu imijyanyica ubukwe irya ngo hari ibyo nzabwira abandi wowe rero ntago izabwica muri Imana izagukorera ubukwe cyo kora bidateye kabiri haca ukwezi fiance araboneka ubukwe buratana mu waba utashye nari ndimo namwambariye hanyuma nabwiriza baryana inzara ariko tundasoza tuza kubwiriza ikiganiro ari njye ubwo urumva bari banyoboye baturuka kure bahise bamenya amakuru nk'abashyitsi bajemo n'iki abandi bakareba turiya mukobwa abandi bakora igikunda ati ni amahembe y'iwabo nta soni urigirwekijwe buriya rukuna barokore twongera n'utuntu umuroko ashobora guhagarara akavuga amavu n'amavuko yawe kandi atahazi cyane bati ni amahembe y'ubwica nisarikamo kuko kari amahembe y'iwacu nanjye tuvuga ko se umugani w'Imana aravuze ubwo si amahembe ariko Imana igira irindi jambo ryayo ariko si ijwi ryayo ryo rikaza rikubwira ngo iki muri icyo gihe ntajwe numvaga yakwihoreye hico cyane rwose narasengaga ishyamba nkarirara ubutanga busenga ntihagire n'umuntu n'umwe ubwira kuboko ijwi ryaza rikaza rikubwira ku bandi rikambwira ku bindi nkavuga ibindi ariko Imana yacu bifite umugambi muremure ku buzima bw'umuntu ubwo rero bidateyo kabiri nihuse araza mu gisasanga twari turi bigeze ninjoro ndahaguruka njyana nawe fiance wanjye ubu urumva wowe twebupfuye kane n'abandi umusekreteri ariko se wamufashe ute nawe wamwirambagira we yarankundaga n'ubundi njya guhura n'uyu we yarankunze kera kandi yari afite n'amakuru y'uko Imana yagujuje n'uyu mwabaga munari kumwe musenga yumvishe kuko twari kumwe tunajyana yumvishe mwanze rero nanjye reka mfatira njye kwitiritira ubwo mwanze yego kenshi ntabwo nakundaga abagabo bagufi oya umusore mugufi numvaga rwose twabyara igikuri ntabwo ndi oya numva nshaka umusore unsumba ko no kwikunda yego narikunze nyine numva nshaka umusore unsumbaho kandi utabyibushye yego ndavuga ati ubwo uno musore impamvu namubengaga uwo nguwo yari mugufi ndavuga newe nta n'ukundi reka mwemere se nura muremure ko mubuze yego hanyuma durahugukana tujye gusengera ubukwe bivuga ngo uwo nguwo twari kumwe twari kwerekanwa ari ku cyumweru tujya gusenga ari ku wa gatanu tuzajya kwerekana ako disi muri n'abana beza urumva ko bibi mwashaka kubicisha mu mucyo oya ntabwo twari kwishingira twari gukora ubukwe oya n'ukuntu umuntu arambagiza umuntu bati buse nijya gusenga Imana ikabyanga ukajya ugerageza kwihisha Imana ngo itazabyica n'ubundi twarayihisha ariko mukajya gusenga ariko nkarombereza icyumba kitariboneke mu muhanuzi cyangwa nk'ijyana yego tugezeyo rero dusanga uyu ni hari ariko sinigeze mubona turicara bampa ijambo ndabwiriza ry'urufunguzo ndimo kubwiriza umukecuru baragurutse yego utazi ko ari umuhanuzi uyu yari umuhanuzi yabaga muri iwacu ku rusengero munsi ariko numva ibyo nta hano bike bivuga byararangiye Imana iravuga ngo erega warapanze wihitiyemo uwo naguhaye ntabwo nzamuhindura uwo naguhaye n'uriya
nta n'ikizahinduka niwo mugabo wawe yakumva numva uyu senzi ko muri getarano ngo yego mana rata ngo nibyo yaje ndavuga ati buryo wa mugabo nkubu yicaha kweri imana imiranse bya yumva nararake se nsoka nta ndavuga ati buriya yavuganye n'uramuhanuzi ni kujya base bansebye ngeze mu muhanda ngenda hano umugabo bitaga kavuza amanda ageneraga icyapa kivuga ngo itegereze neza uburyo yese agakiza yari saa 10 mpita nawe muri umuhanda ankubise amaso ati uracitse ati imana ivuga nanjye ngo uriya mugabo agwera mu butayu ntabwo izamuhindura ahura n'uwo mugabo ahubwo itegure kurongorwa nabwo ngenda niruka mwana uriya muhanuzi nawe buriya baraziranye aturutse Kabuga no kugenda urunga niba araturutse Kabuga yaje baziranye yego ariko umugambi w'Imana icyo yavuze kigomba kuba yego ubwo twongera guhuza gutyo turapanga noneho ibintu bicamo neza oya ndashaka mvuga ukuntu mwaje guhura yaje kuguhamagara waje gutera impamvu avuga kamuhamagare byagenze gute ubwo kongera guhura nyine naje kuguma njya gusenga muri icyo cyumba ko nabonye kirimo ububyutse nkajya asanga ari kwatuza yego noneho akahita nsigira kwatuza bakajya kuyobora yego ariko n'ubundi ntariyakira n'ubundi ntibitambuza gupanga abasore tu n'ubundi naretse uwo haza undi ntabwo tuguriye nyine imana ntiyamushimye ninjyana w'igikara noneho bizamwemera nturiya bwo ntiyamushimye ariko nkagenda nkatuza akajya nganiriza se amakuru yawe ariko nkumva sinshaka kuvuga ariko nkagira umuryango umukunda nafite umusaza wanjye umukunda kubi ko yari yaranamubonye mu nzu ze yaramweretswe tumvuriye nta n'icyabihindura niwe nagera mu rugo ati niwe kurangira ari umuhanuzi ati namubonye nkabona bose barampahanye ndavuga so umuntu bari kubona ari bose nibuka ari igihe umuntu agira makibagirwa ibyo Imana yavuze ariko nza kongera kubyibuka nsubiza filime inyuma nibuka ko Imana ari cyo yavuganye nanjye bo uko arushaho kunyegera bigenda biza none afite mukuru wanjye umukunda akamukuru akaza mu rugo naba ndi nko gukoropa najya kuritegereza nkabona yarahageze nkabura aho mungira ko nabaga ndi gufasha mukuru wanjye koranye natijya kuganiriza umuntu ugenda nicara bityo bigera byongera bigaruka urukundo ruragaruka hanyuma rero mwaje gupanga ubukwe gute ndumva ibintu byararyoshye bimwe byari twashaka kugeraho banza tuzabikora ubutaha ahubwo nyibwe mwaje gutegura ubukwe gute nyuma yuko bipfuye wizeye ko noneho bizakunda nizeye ko bizakunda ariko nabwo uko twabyizeraga nabyo ntabwo ariko byari biri bana yaje kunsura ivugana nanjye iramwe ngo Tofira nari muri Samatara mu rupfu iramwe nshaka kuzengurutsa u Rwanda uretse gato uvuze mu rupfu ahitwa Samatara mu rupfu hameze hate mu rupfu ni ahantu nyine hafundanye ntabwo wajyamo ngo wicare uko ugiyemo ni kuguma ni mu butayo ni mu buvumo ni mu buvumo ujya muri umwe ko winjiye muri cya wigira utya ni kugumamo washinga ivi ugenda ukakamba emaye nka data ukururuka nyine ukinjira kandi rwabaye nk'ikibazo cyo kuri bukate ni wakata ngo usubire inyuma ukatusubira inyuma bisaba kugera imbere ukavinura ukareba aho uturuka ndimo nayo imazemo iminsi 3 warimo wenyine impamvu bukwe bupfu ndimo Imana itsangira mwanguriga Tofira hari icyo nshaka gukora ako se abahabona umwijima abari mu mwijima wajyanyemo se agatoroshe ufite itoroshi rya telefone ariko nta mareza barimo guhumeka se babikunda urahumeka barimo uducurama tutangamo umuyaga karaza kagagara hejuru kakubita amababa abarimo imbeho uranifubika ifatika urifubika hanyuma se aho hantu ntago hajya hasura nta tuntu cyo twasura nk'inzoka utuntu twe ntabwo yazamo ko nasangiye igihe kirekire cyane mba barimo n'abadiyakoni bamugani barakumira kandi cyane kaho twageze aba habaye ahacu nta mpamvu ariko se ko njya numva bajya bavuga ngo aho hantu ngo hari igihe nyine ushobora kugeramo ugasanga hahise hiyubika harafunganye iyo mugiyemo ntabwo baba mufite ubundi kubaza nk'abantu nta mutima ugucira urubanza ndikubaza nk'abantu batajya basenga ndikubareza nk'abantu badasenga oya nta bitewe n'umutima wawe uzi ko umutima wawe gucira urubanza wagira ubwoba ariko twebwe abakijijwe twakiriye umwami Yesu nk'umwami n'umukiza ntabwo batugira nese aho hantu mujyayo ukuntu haba hameze nyine hagoye gutyo nibwo Imana ikumva cyane kuruta uko wakwicara muri salo cyangwa mu cyumba
birashoboka ubundi imana wowe urayifata ukayijyanayo kuko nta mana iba muri buriya buvumo yego ariko wowe uyijyanayo bitewe na wa muhati winjiranyeyo imana ishaka kugukemurira ikibazo bitewe n'ukuntu wagaragaje umuhati wawe cyamugendera muri kwa kwizera kwa ya ndirimbo bavuga ngo muze mwe nyine twihererane kwiherana hano mu cyumba wagiye ukayemo kwiherana n'uwiteka ariko biriya biba bigaragaje umuhati noneho wagaragaje kubw'ikibazo ufite kikugoye ukereka imana noneho ko hari umuhati ufite kandi ukeneye ko hari ikubwira kuri icyo kibazo noneho bikavuga bitirika nigore nkora iki ngiki kugira ngo witeke imana abone ko nanjye hari umuhati nashyizemo kandi mbabajwe n'iki kibazo mfite noneho ukitanga cyane ko ijambo rivuga ngo witanga umuririmbyi yarimye ngo witanga nzamugororera niyo ndirimbo waririmbaga nyine ndaza vuba ukitanga nyine bitwa kwihara none se niki cyatumye yita mu rupfu hari abantu bagiye bapfirayo ntago mbizi cyatumye bahita mu rupfu kuko harimo amazina menshi hari saro ya mbere hari ya kabiri hari urupfu rwa mbere n'urwa kabiri hari barafu na firigo muri barafu wahora wakonje hanyenya amazi impamvu wese barafu ahora hanyenya amazi acumba atakara hanyuma muri firigo ni akantu kameze nka firigo nyine wicaramo umva ukumva ubukonje ukumva uri mwamagira neza aho hantu ndumva rwose mana aya neza cyane zatugeze none se aho hantu umaze kugera ujyana icyifuzo cyo bati imana no kwera iki ubukwe bwacu bupfa nayibajije uri umwe ndi umwe ko namaze kumenya amakuru ko ari amahembe y'iwacu abantu ariko bavuga nanjye nagize icyo cyifuzo umuntu uri kunyumva kugira ngo umuntu avuge nawe umufashe ahubwo urushaho iyo umuntu avuze urushaho we kwegera imana cyane ukabasha kumenya amakuru yego ahubwo umenya amakuru y'abantu wowe umenya y'ijuru ayimana ese imana niba abantu bari kuvuga ko Teofila yavangiwe imana iri kumvuga iki njye nashatse kumenya amakuru y'uko ari amahembe y'iwacu hanyuma narasenze musenga ku munsi wa gatatu ngiye gutaha imana ivuga nanjye namwe ngo ndashaka kuzazenguruka u Rwanda kandi nzagucisha mu gikombe hahandi uzagira ngo naragutaye sindi kumwe nawe ndatekereza se ko imana yampaye umugabo kambwiye ngo izanyuza mu ruganda cyangwa se mu gikombe gikomeye ubwo izanyuzamo n'umugabo numva sindi kubyumva ariko irambwira iti nzagutambagiza u Rwanda rwose hari umuntu uyu munsi rero wumva ko azatambagiza u Rwanda ariko imana amubwiye akibwira ko azarutambagira ku ifarasha agenda avuga ati mwumve imana namambagije cyangwa se wenda izamutambagiza imana itambagiza uburyo bwinshi cyane hanyuma irambwira insobanura ngo ntago iki gihe ari icy'ubukwe kuko aka kanya ni nkukorera ubukwe umugabo wanjye yarahita yafungura itorero ari mwarimu yaramaze kumugira mwarimu wa cya cyumba twaje kukibyaza itorero yari kumara gukora ubukwe itabumwimuka ku pasiteri imana ivuga nanjye irambwira ngo riga ntabwo ubukwe mbukora ndashaka umubanza mukazenguruka u Rwanda nk'uko nabibabwiye kuko sinzatuma tumurimo ari pasiteri ngo agende bitewe n'igikombe nzabashyiramo mbaza imana cyane niba icyo gikombe uzadushyiramo ni igikombe bwoko ki irambwira ngo si ngombwa ko nkubwira icyo gikombe kuko uzakisangamo naratashye ndaza mbibwira mukuru wanjye arambwira ati se mana icyo gikombe ni igiki ni iki uzacamo ko waciye muri byinshi ni umuntu anyuze mu buzima naranafunzwe ndavuga ni icyo gikombe ko nzi neza ko gereza nazakiriye nkafungwa ko nzi neza yuko nabayeho mu buzima bungoye nanikodesheza ndi umukobwa kuko namaze gukizwa mama aranyanga bitewe nuko ari umupfumu ndi umurokore mba mu buzima bubi cyane rero ndavuga ni se byashoboka bite icyo gikombe kindi naba ntaranyuzemo ni ikihe ariko imana yacu ivuze n'igikombe guha imbaraga zo kukiga twaraje rero n'ubundi dutegura ubukwe nta kibazo tumaze gutegura ubukwe urumva ko wihanganye gato nguciye mu ijambo utubwiye ko wafunzwe aho abantu base bibaza ati umurokore umukozi w'Imana dukurikije twumvisha Imana yakoresheje bingana gutya yafunzwe ati nafunzwe ndi kumwe n'umugabo n'ubundi ariko Imana yari numye ahantu bita Ikivuye ahantu ku isoko ku rusengero ruhari noneho muri uko gufungwa twaragiye dufatirwa no mu Murenge wa Manyagiro za Byumbiyo noneho njye mu gufatwa naragiye mbwiriza gitifu uwo murenge oya wafashwe uzirikize
narabwirije n'icyo bantwariye Imana yagutumye ujya kubwiriza none mbwiriza no mu nzira wabwirizaga no mu nzira nabwirizaga no mu nzira none mageze kwihangana biranga nasanze hari inama nk'umuganda wateranye ndimo ngenda uyu yaragiye kwihagarika ahantu none mpita ntangira ndacomeka nari mfite agakorasi Imana yampaye kavuga ngo data yantumye ngo mbwira abemera abatemera bazibonanira yego mpagarara aho ndabwiriza biba ngombwa ko ninjira ako karirimba baroka karirimba ijwi ntabwo gerageza ntacyo ariko karavuga ngo data yantumye ngo mbwira abemera batazemera bazibonanira niko nari ndimo ndirimba bose bantega amatwi numva ntibari banze babonaga n'umuntu uvuye i Kigali nari nakana mfata se uyu muntu asa natwe pe kuko nabonaga bari abahinzi mbega urumva ko nari nyemvuye i Kigali bantega amatwi ndakavuga biba ngombwa ko ninjira mu mayerekwa mbona gitifu ariko sinamenya ko ari we gitifu ninjira mu byenda murundura kuko muri abo bantu nta nubwo natinye navugiye muri abo bantu mvuga ibikorwa bye ariko nazi ko ari gitifu vuga uburyo asambana uburyo yari umukozi w'Imana muri ADEPR akabivamo vuga uburyo cyamaze kubyara abana hanze mu gasozi ndavuga koko dushoje gitifu uyu barahageze n'abandi bantu babiri twari kumwe baturya urwara batimuzi gitifu mbona nkubise mu murenge yego muragiye mukavaye nuvuga ngo urundi rusengero twari tugiyeho ryari yerekwa kuko iwacu ni umutara sinenze ibyumba ryari yerekwa baravuga bati muhamagara kuri urwo rusengero mwumve aho hantu kivuye ku isoko niba hari urusengero koko rwa ADEPR niba rudahari aba bantu turabakora indi dosiye bahamagara bavuga urusengero rurahari gitifu ati rero icyangombwa kiro cy'itorero kumva cyangwa cy'itorero twagitaye ku meza mu rugo yamaye nka data twisatse turakibye atoke babafunge hejuru no kunsebya nyine nari umukozi w'Imana ko wanshebeje mwese kuki wabivugana ntago nanzi ko ari gitifu rwose mbaba ati nta byimbabaza baba tujyanye mita ku murindi 19 n'inzara yose no kuva i Kigali tugezeyo dusanga hari umugore Imana amahoro igira neza ibintu yahanuye byendaga kwegerana n'ibyacu ubwo twa dufite ijambo riri muri Yesaya 5:9 umurongo wa mbere ngo dore uko kwiteka ni kwahize ntanirwe gukiza n'ugutwe ni kwapfa nirwe kumva ahubwo ibyaha byanyu none babazaga umugabo abe ngombwa ko abasubiza atirindi ijambo mujyanya ririhe ababwira Ezekiyeli ijambo riri mu Ezekiyeli rivuga ngo ibifite umubiri byose bizamenya ko inkota ngive mu rwubati kandi itazasubiramo ukundi taka ucu mu rubugo kuko inkota imanuka ubwoko bwanjye dusanga hari uwahanuye ati bantu rwose Imana avuganye nanjye ko mu kwa kane hazagurwa udufuni tuzicisha abantu bati se hari agafuni hari inkota ko byose ni bimwe nyine hanyuma biba ngombwa ko Imana itubwira ati murenganura uwo muntu kuko ni umugabo ubikora arashaka isambu y'uwo mugore barashakanye nibabyarana uwo mugabo ni umupfumu niwe umuvugisha ibyo koko bamujyanye ndera basanga uwo muntu yarasase yego hanyuma twe ariko baradukomeza bati mwe ntago tubarekura mutubwire kuki ari mwebwe Imana yahisemo kujyana aho ikivuye nta bakozi Imana babayo bangomba bavuga ati 19 murindi tuhabakure tubajyana ibyumba ku murindi fungira bari kutujyana ibyumba kuri station ya police batujyana ku murindi kubera ko babonaga ibyo turimo turavuga ari ibikura abantu umutima kandi bakabona n'ikimenyetso kigaragaza ko nambaye inkweto ya gisirikare nambaye inkweto ya ofisiye icyo gihe muri iyo minsi niyo mpamvu baratujyanyeyo yego tugeze ibyumba rero bya ngombwa ko dufungwa nyine dushyira gereza ariko sinacecetse navuze Imana muri iyo gereza abantu benshi barihana muri iyo gereza bakira Yesu umwami n'umukiza Imana ivuga natwe turi mutanza abashyira muri parado muranejeje niyo muzatamba ikivuye muhareke muzahita mutaha hanyuma dukundwa n'uwo mufande twasanze ari umunyamwuka twakabarisa baratubwiye ati ntago muzijya muri imvungura n'ibishoboka muri abakozi banjye gakoresha fande station kabarisa kajya kagura imigati n'amata katuzanira twe mu bagore agashyira n'uyu mugabo tukarya tukanywa tukavuga Imana ndabyibuka icyo gihe
twarabyinnye babyinaga indirimbo bavuga ngo tuzuze umwuka rimwe bafite uburyo babyina bagakubita umugore hasi ibirindi polisi arazajya mu idirishya ngo rero nabaye konsiya nahise mba konsiya na bya bindi byanuza bya buje ntabyo wakwatse oye byabuje ntabyo banyatse naragiye nyipfukama nyisenga konsiya aramubwira ngo ceceka ntaga buje watanze tavuga naga buje ntabwo nari nsobanukiwe ibyo uwari urimo arabimbwira ati ni ya buje neje ambwa ndi muko saba Imana yabwiye n'uwite nyereka uriya mukobwa urimo kuvugana nanjye ambuza gusenga n'inzara nifitiye hanyuma Imana imwereka kuri uwo mukobwa imbwira ko ari umuririmbyi wamufasha ari indaya arimo asambana ku muhanda ntabwo nira uwo mukobwa we wafashwe usambana ndafashwe ziri Imana ntabwo twahura mbabarira usubwiwe n'iki ko njye nasambanaga ni wari n'umuririmbyi mu Ruhengeri muri ADP bivamo umukobwa ati none ndemeye ni wowe konsiye bafite akamatera gato yararyamye kanzuna shiraho umutwe bahita bakamamba konsiya mu gitondo abyibuka nahagaze mu idirishya ngagenda bibirunga abana muzana munyereke babirunga uko byitwa nikira cyitwa nati nisabye inyukira ati niki numvijwe nambwe ngo ntago waje kureba ibirunga no kubara ibiri mu Rwanda by'ibirunga nakuzanye ku mirimo wanjye hindukira ubwiriza aba bantu baraha nibwo nabwirizaga babafashijwe barabyina polisi aza mu idirishya ati mwateje akavuye musheke nanjye magara mu idirishya n'ubwitonzi bwishambwa niyo umuntu ateje akavuye baramufunga kandi kudufunga polisi niko kwirukanka ati ibyo mbonye hariya ntibinkurikire kabarisa rero asohoka mu biro giraza kureba nyine ibyo uwo muntu wateje akavuyo asanga ninjye ndi mu idirishya ati umukozi w'Imana isumba byose rwose muhumure murarye we natekereje ko nshonje ko wenda ari Imana yari umuhanuzi nawe aradusohora yasohoye muhagarika hanze nari imfunga no yabatatse babyinnye bose nabo twateruye station kabaresa twaka telefone nafunga mu ibintu byanje byose atwaka telefone agena zicaginga ahamagara ku itorero arabibasobanurira babivuga ko batuzi no mu midugudu yacu na mu Gisasa biba ngombwa ko boreza imodoka yo kudufata badusohora nk'abamikase ariko Imana abwe ngo urataha wese yaratashye twasize uwihanye wese batashe mbere yacu abihanye bose kwa gatandatu twavuze kwa gatandatu nimugoroba ku cyumweru mu gitondo babyutse bataha babona ubwiza bw'Imana barangije baraducyura turaza ubwo rero nemo nibaza uburyo ki ndi muri ubwo buvumo nakoreye Imana nkanafungwa havuga ni iriye shuri uzanyinjizamo ni iriye nkabana amashuri aragwira nizi shuri ndwara n'imvunja kandi mfite umugabo hanyuma dutegura ubukwe nk'uko bisanzwe ariko Imana numa umunamwe ngo ariko sibyo nibiki muri gupanga kuko nakubwiye ko bitazakunda hari icyo nshaka kumanza gukora ubwo bukwe nabwo burapfa bupfa noneho famiye yanjye na mama umbyara w'umupfumu yazamutse ntiyabutahaga byose nawe yizi byo ngombwa ko dutoroka kujya ahantu hitwa Bugesera urumva rero no kwishingira niki ahari ubutayo bwiza bw'Imana imbaraga z'Imana zikuvuyeho tukigera Bugesera twaje guhira mu nzu ariko nge mbona ko byari kugira ngo ishuri ry'Imana turyinjiremo byanjye mwishingiye twese tugenda tujya Bugesera twahunze nyine ubwo bishaye gati byari byubatswe turatoroka turahunga tujya Bugesera aho niho umugabo wanjye yahiriye yahiye no maguru gutya twokejwe na bushe hanyuma ariko nge sinamenye ko ari bushe ariko Imana aje kunsobanura ko atari bushe tuba mu buzima kuko buri kenda kose twari dufite karahiye iyi nkovu ajya gushya ahari n'igi umuriro wari wafashe agera cyarawukubita kimwizingiraho agasupane twe tusheka mwizingira harashye nyine ariko ashya amaguru yose bangomba ko tunja mu buzima bugoye arahiye ntacyo ari bukore nanjye ubwo nyine ntacyo ashoboye twinjira mu buzima butugoye tubura y'inzu ibintu byose birashya birashira mu nzu sigarana akajipo kari kageze ahantu ari mfite nari nararanye ibintu byose birashya birashira noneho twemeza kujya mu ifamu kuragira ingurube z'umuntu hanyuma uyu we yaranashoboye turagira inkoko nkazivomerera nkazigaburira nkajya mu ngurube noneho hari ukuntu ikintu kibaho ibaze shushanya wogeje ingurube bari barangize kuzoza n'isabune n'icyangwe koza ingurube uyagaza uruhande ukozuru urukugera rwoza uragaza ruryame hano naho handure nurwo nabagamo noza ncurukanga nanyo ingurube 6 bakabahemba iki badohembaga 7,000
ku kwezi ku kwezi muri babiri cyangwa turi babiri ariko ubwo ninjyewe hari babonaga wenda hanyuma 2,000 nkaguramo imiti nashyiraho noneho bigatemera rimwe n'ubuzima twararaga icyo gihe ku mufuka twaraciye umufuka tukanawiyorosa ko nta kintu twageraga ariko tukaba mu ifamu turara mu kiraro icy'izo ngurube nimwo twararaga noneho ubwo urumva yabaga ngombwa akaba rigenda aranicaye kugira ngo imbwa zitaza zikamufata kandi wibuke ko wakoreye Imana nawe ugakorera Imana ndashaka kubwira umuntu unyumva rero ko hari igihe agera mu gika akibaza ko atari Imana yavuze ariko burya ni Imana yavuze hari impamvu gucisha muri iryo shuri bigendemo neza rigendemo neza uceceke nk'uko yabivuze neza ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje kandi sinzi ko kuba inyangamugayo nakomeje kuko gukiranuka iwacu baradutereranye iwabo baradutereranye mbega batanazi n'ubuzima tubamo kuko twamaze kwishingira baraduca ariko urumva nyine ntabwo urumva umwahisemo ako kantu karabatsinze murishingira karadutsinze turagenda hanyuma mwarakomeje murasenga twarakomeje turasenga tuze duceka intege muri ubwo buzima twarimo guma kuragira ingurube rwose tubaho dutunzwe n'irindazi ko nta n'isafara twagiraga tuba dutunzwe n'irindazi kandi ubwo muri izo ngurube ndimo n'ubundi mfite inda tubaho muri ubwo buzima njya kugura irindazi akaba ariryo turya na yanda nta n'agatenge tubayeho muri ubwo buzima bukeye numva ijwi rivugiye mu ngoro yambwira ngo iminsi yo kujijwa nayirengagije ndaje barengere yego ndavuga ni Imana ushimwe ko iminsi yo kujijwa kwanjye wayirengagije buri imbere y'Imana turinjije n'ukuri nta nicyo turi cyo hanyuma Uwiteka Imana biba ngombwa ko akoresha abantu hari icyumba hanyuma nza kukijyamo nkigiyemo ndasenga Imana ivugana nanjye urumva nagiyemo na yajipo narwaye n'imvunja ntago twe tumaze iminsi myinshi narwaye imvunja isura hano umukara hari inzobe kubera imbyiro kutoga njyamo na yajipo na yanda indirigeriya nta nakena afite ko kurenzaho mbega twari nk'abasazi kandi bagomba ari umusazi muri ketse ko bari banze ngeze rero Imana ivugana nanjye irambwira iti nukuri umuntu si umusazi ko nagezeho batangira kwitarura bose bazi ko umusazi yinjiye umuntu si umusazi ahubwo ni umukozi w'Imana bati uyu ni umuvugabutumwa Imana yaboherereje hanyuma ndabwiriza ngiriza ijambo Uwiteka Imana abwira Mose ngo ubwanjye nzajya nawe mu ruhure babwira uburyo umuntu ubaho mbabwira n'uburyo Imana iruhura umuntu nshoje abo babyeyi babibonaga batese koko uri umukozi w'Imana iyo umuntu ari mu ishuri ntago abantu bamubona ko cyane ngiyo yanitse nta muntu wanura niyo kwanuye nta muntu wakwanika icyo gihe rero yanyanitse hanyuma baraza maze kuza babona aho turi bitegereza umugabo nari naramuvuje byaranze ariko yavuwe n'igiti bita inkuruba akatsi gato cyane iyi Imana ishoboye byose akatsi gatoya gato cyane kameze nk'inyabarasanyi niko navuguse Imana imbwitishiza iherezo genda uce kariya gati numara ko gaca ukavuga ugasige kuri bya bisebe bye ko byari byarajemo n'inyo ndavuguta nsigaho musombero wa kabiri barahagurutse tangira kugendera ku kibando ndabyibuka icyo gihe nahise ndwara nanjye nahise ya mibu yose yanjyaga no kubaho nabinirwa bikora amajerekani nanjye mba ndafashwe njya kwa muganga nta mituweli twagiraga ngezeyo baduca 8,500 yo kwa mbonaje n'inkoni araza nawe aryama rya gitanda cyanjye ati nta kundi niba gufunga baradufungana kuko nta nicyo bari bwibe mu rugo dufite ko twiryamira kwa muganga ahubwo mporofitiyemo mbonye na matera kuryamaho ubundi naraga ku mufuka ntacyo twiryamiye tuniyorose ahubwo twemeza kwiryamira mu bitaro nyuma muri uko kuryama ariko atekereza nk'umugabo kugira ngo nijwi ryavugiye muri we ntabwo twise dutakaza gusenga ijwi rivugiye muri ambwe ati haguruka ugenda hano mu cyumba hanaha ndakurengera cya cyumba kivuye na Senyange base bita Senyange yatoye rye gahanga ageze Senyange aramubwira ati tugende njye kwishyura ibitaro nuko Imana integetse rero hari abantu bagifite umutima w'umuntu kandi ngo ari mu bintu bitarapfukamira bayaje araza yishyura ibitaro turataha tumaze gutaha ngeze mu rugo byabaye ngombwa ko njya kubyara ngiye kubyara byari ninjoro ndabyibuka Imana irazanamwe ngo umwana waraba umwami saa sita zuzuye ndavuga nibwo ni umwami kabisa imvugo y'Imana irazimije mwabantu mwe munyumve imvugo y'Imana igizimiza nawe Imana irabimubwira
saa sita koko zuzuye umwana aramfire mu mata akavuka biba ngombwa ko bajya kumbaga baniramo wa mwana barimo bambaga nibwo nibuka nagiye koma nabaye nk'umuntu upfuye ngeze mu rupfu nahabwa ibintu bikomeye nacyo ko mbona ngeze ahantu ku nzu mpageze ngo rumva abantu barimo baririmba ngo mana nk'uko wafashaga ba sogokuru natwe uzadufashe mu myaka iri imbere numva ahantu ndahakunze ndashaka kuhinjira numva umuntu ankoze ku rutugu ariko ntabonye arambwira ngo hoya gusubira mu isi ko igihe cyo gupfa ko hatari iki nkumva isi ni ahantu habi ariko nta muryango ngira numvaga nta muntu ngira mu isi numva ari ikintu kibi cyane se ari ikintu kibi ariko nibuka ko ngirayo n'abantu ndavuga ngo kujya winsubiza muri iriya si arambwira ngo hari ibyo utararangiza subira mu isi ndavuga ibiki nararangiza irambwira ngo hari ingwa nyinshi mu isi zibaswe n'imbaraga mbi genda ubanze usenyere izo mbaraga ubundi uzagaruke ndasubiza se nzaze ryari irambwira ngo wese nkwayigenga ariko uzaze mareka ataneza kwambika abandi amakamba subira mu isi ubanze usenyere ingo zubatsemo ibigirwamana ngira nisanga nagarutse buntu bwo ko bajya gushyingura umwana wanjye ubuzima burakomeza ariko tukirya amakuru wa mufuka kandi pe nari umukozi w'Imana ariko burya Imana itakurenge nawe wakurengera nari umukozi w'Imana bifatikana nari umukozi w'Imana dusengera abantu ariko nta muntu uhishikirwa ko mu cyumba turyama ku mufuka yego ariko se mwaje gusobanukirwa ko impamvu ari ihe Imana yavuze ko uri bubyare umwami Imana ivuga imvugo nyinshi umwami kenshi Imana wenda uri umugeni ivuga ko uri umugeni nyine wenda sinzi Imana avuze ngo umwana wanjye ni umwami ahako yabonaga ko n'ubundi ari butaye nyine ari umugeni yumvaga nimbwira ngo ni umugeni ndi buhahamuke ko umugeni renze ko ari ugupfatu ko kwita mvuga ni Imana igiye kwigica umwana ngo nanjye ndagenda wenda yarebaga ko ndi buhahamuke ubundi Imana izi ntege nke zawe izi ubundi ntege nke zawe ubona hari Imana itakubwira bitewe izi ntege nke zawe yahabwe ikabivuga mu marenga ku buryo utabonye cya kintu ikubwiye cyakora wabona gisohoka kuba ati yari yakimbwiye kavuga ati ariko ko yambwiye gutya kabisesengura ugasanga ni bya bindi ntago Imana ikura umuntu umutima yego kandi nta n'inyungu ibifite kudukura umutima kuko iradukunda ahubwo ibi bituwa kugira ngo yereka mu bumana bwayo ko ari Imana ishoboye byose yaravuze ngo uyu muntu ngo ko yari ngo kuki yavutse ari mu myari cyaha yakoze ababyeyi hari icyo bakoze aba ngo hoya byagiraga imirimo yangerekanirwe muri we ari impamvu na Uwiteka yakoze byagiraga imirimo yizerekanirwe muri twebwe hanyuma yo ngombwa Imana dogotse ati mugende nkuko yavuze ngo nzabazungurutsa idukwe bugesera tujyanye rya kabwano bita Nyamatete idukwenye Amatete tujyanye ahantu bita Inyanza Butare Nyamatete ducukura amabuye y'agaciro niho twabaga ducukura imirimo ariko dufite icyumba ku buryo abamase akijwe abamase ari batatu padiri afata icyemezo cyo kutureka aragenda araturega atanga ikirego umurenge urahura akagari karahurura bashyura uyu hagati amaso yase bazaga bambaye twa tutambaro cyangwa bazaga bijishije bazaga oya twateye mu kigo cyabo mwaza mu kigo cyabo ariko namwe mu kigo cyabo rwihishwa tuvuga Imana dukoresha abo maso batireka reka biturimo nabyo barakizwa padiri atabana none abayobozi b'imbere mu miryango remezo nabo barakizwa padiri atabana barashize nukujya kurega batumaza inama nabyibuka beraga urugo rwacu bahamagaruye bati sobanura uburyo abamaseri wabamaze ukaba bajyanye mu barokore aravuga ati ariko burya nta muntu ashyizemo ikiziriko umuntu kwemera n'ukwe nandise murajyankora iki bati urabivuga uyu yagiye mwuka nabyuka yavuze indi 2,000 yahumwe nta muntu n'umwe ukicaye muri ona bose birukanze yavuze indi mumwe ati karaba cawunda na padiri cana n'umuyobozi aca bose bagenda twari mu madirishya tureba nandi barokore twahinitse n'ubundi Imana tubwite uretse nze ntatanya abantu mu bibone reka nze nkwereke avuga yavuze ijwi rinini cyane ritogote ati turavuye acawunda inamitiramu undi yisanga mu kibuga tujya kumura dutipa mu kibuga dore bimo wenyine turataha tujya mu rugo ubu yarakiri mu bicu aze ko abantu bagiye hari kumbe bataje cye muri iyo Nyamatete biba ngombwa yuko Imana tubwira ati muhaguruka nababwiye ko muzazenguruka u Rwanda mugende mujye Inyanza Butare muhakora umurimo wanjye naho nzahabakura nta safara twagiraga nta sane twagira mbega twibiragaho mu buzima mbega utamenye ubwo kutagira ubusobanuro yego ubwo tuzingaho umufuka wacu twaryamaga twafashe umufuka munini tucamo kabiri turawuzinga n'utwenda dukubita igikapu duciye turagiye
tugera Nyanza ya Butare. Imana ishobora byose, ibyo utatekerezaga ko Imana yagukorera yabigukorera. Tugezeyo umuntu aduha umurimo uvuye nkaha, wenda ukagira nkahara ku muhanda mwahagaze, uvuga ati muhingi wajyagamo ntugaragare kubera ibishugunda, ngaho ibaze ndi imbagwa, uyu ni ubushye ngo tujye guhinga uwo murimo. Shaka kubwira abantu rero gusenga n'ubuzima kandi imibereho, ikintu cyose ugihaye umwanya ukegera Imana ukayibwira ngo Mana iki kintu bimeze bite, igiguho ubusobanuro. Nanjye mfukama muri wa murima ndavuga n'Uwiteka Imana nyir'ijuru n'isi, nge nta mbaraga mfite zahinga uyu murima, nkuko wumpaye ndakwinyiza vo uwuhinge, nge ntabwo nawuhinga kandi nkeneye kubona no kurya gw'intunga y'umurima. Shuri ryavugiye muri uwo murima ngo ndaje nguhinge, uhora uzura buryo ngiye guhinga uwo murima. Tujya kubwiriza kuko habagaye ibyumba, dufata inzira tujya kubwiriza hano mu cyumba. Tugeze muri icyo cyumba turabasuhuza, tuvuga ijambo ry'Imana. Uyu ati burya dufite n'umurimo wo guhinga. Icyumba giti hatavuyeho n'umwe, mu gitondo n'amasuka turaza guhinga uwo murimo. Umva hariho abantu bagira urukundo, ni ukuri. Abarokore ntibakumve ko twese twarangiye, hari abarokore bagifite umutima. Baraza bahinga uwo murima, bawushoje nera ibishyimbo, bambonye Imana gutyo. Amen. Hanyuma reka duse nk'abasubikira hano igice cya mbere, ikindi cya kabiri wenda turaza kukigezaho abakunzi bazaburi. Abo tutarenga aho ngo nagira ngo nibaze Moridekayi, urumva ubwo bwose mwanyuzemo, Imana ikubwira ko umugore ari wawe, bigera ku rwego mwishingira mukageza Bugesera. Aho hantu ntabwo waba waratekereje ati ariko bantu kuko uvuga ko uyu mugore ni uwanjye cyangwa narayobye? Narabitekereje kubera ko muri icyo gihe icyatumye mbitekereza n'ubuzima twari tubayemo. Ndabyibuka imyenda yose yarahiye dusigara, nari nambaye kamucikopa, ndabyibuka kasaga na orange, niko nasigaranye. Noneho nkajya nkenyera ikintu kimeze nk'umufuka, cyari ikintu cy'igitambaro. Madamu we nta myenda yagiraga. Noneho ntangira gutekereza byinshi cyane. Nyuma yaho majiye gukira wenda nibwo twatangiye kuganuka turongera turakizwa. Urumva mu kwishingira natsubiye inyuma handi yavuze, ntago twishingira ariko twashakaga kwishingira. Uwo mugabo urumva nari ngiye kuba mwarimu w'itorero, twafunguye itorero, yari yemeye ko agomba kuntangira inkwano. Yesaya igice cya 2 murongo wa nyuma 22 haravuga ngo mureke kwishingikiriza ku muntu ufite umwuka mu mazuru, mbese mu muciki. Nizeye umuntu nishingikiriza ku muntu, nanga kwiringira Imana ko igomba kubikora. Wa muntu mu gitondo turi busabe ku wa 4 tukanakwa, nibwo yatubwiye ninjoro dusoje icyuma cy'amasengesho avuga ngo nta mafaranga mfite, kandi ni umukire afite byose. Ariko mvuga akantu kuvuga ngo Imana yafunze nta wafungura. Mu gitondo rero nibwo uyu nguyu yavuze ati ngiye ibingibi ndabirambiwe, ngiye kwiyahura, ngiye kugira gute. Ndavuga ni wansiga hehe, kuko ibidara bari babimanitse bagize gute mu Gisasa, aho bita mu Gisasa barabizi muri za 12, amakuru yaramamaye hose. Aravuga ati ndagiye, nanjye ntindagiye. Haboneka perezida wa korali aravuga ati ariko harantu bita mu Bugesera muze mbajyane gutya na gutya, nuko byagenze. Nyuma yaho nibwo twaje kugarukira Imana, cyangwa se wenda ko ntabwo twaguye ngo tuve ku Mana, twarakomeje turasenga. Nibwo twaje kujya mu murenge, dusezerana mu murenge, ibintu bigenda biza. Ariko twahuye n'ubuzima bita ubuzima. Ubu tuvugana nambaye ikariso umwe iyo mu Cikopa, nayambaye imyaka 5 nayo iracika. Noneho hano hejuru ku rugara haba nk'ingutiya. Noneho madamu wanjye kubera ko nawe nta kariso yagiraga, akayambara ari bujya ahantu yaza nanjye nkayambara. Najya kubwiriza, ndibujye kubwiriza, hari igihe nigeze kujya kubwiriza Rwamagana, umuntu yari yarampaye ikote costume, njya kubwiriza nambaye ya kariso kubera yuko yari yarakwedutse hano. Ndabwiriza sinzi ukuntu nitere hejuru, nkunda kubyina cyane, nkunda guhimbaza, kuko mu mpano mfitemo n'impano yo kuririmba. Ndabyina noneho ya kariso ibiramanutse. Ndavuga ni nahise nsabira madamu, ndavuga ni iyaba ari uyambaye ibiguye hasi, kuko iyo umugore yambaye ikariso nta kintu kitangira. Ngiye yatangiwe na hano ya kariso iramanuka. Buriya mu bintu nanga umuntu ubwiriza yikoze mu mufuka. Nahise mbwira aba iteraniro ryose ni muhaguruke, hari ikimana integetse, nimuhindukire turebe hariya dutere hariya 7 kugira ngo nkore mu mufuka, nzamure ya kariso nyigobukire mu mukandara. Icyo gihe ntago nzakibagirwa niyo nyitekereje, mpitangira emotion nkanarira. Mfite ubuhamya bwinshi butandukanye, ndongera nkoramo hano, ndongera ndayigobeka. Noneho ndabyibuka iyo kariso iza kuzamo inda, kubera niyo twambaraga ari imwe.
ijemo inda ndabyibuka nari kujya kubwiriza Rwamagana kuri ADPR aho bita Inzige, nicara hagati y'abayobozi, noneho zanda zirashyuhirwa zitangira kunduma, noneho nkajya njya mu mwuka wa buri kanya kugira ngo nishime, nkazangira gutya kumbi ndimo ndagira ngo ngire gute nishime, ukajya wishimisha intebe nishimisha intebe negama kuko zarazamutse zijya no hejuru. Ubwo buzima buvamo ikindi kintu ntazibagirwa, nuko madamu namuguriye ikariso ya 800, noneho nanjye nkajya nyambara. Ubwo urumva ya kariso yaracitse, arayidoda hano, nyishizemo irongera ihita ibaduka, iracika kubera hari habaye hatoya. Madamu arambwira ati rero sheri wanjye dore mu murimo, ambara ikariso. Ikariso ndayambara, nyambaye ya kariso ntambutse ngeze nka hariya hepfo, ikariso ibiramfashe irandya kuko kari akantu kameze gutya gafite udushumi, ntabwo nzakibagirwa, kaba karandiye bene hano gutya. Ndagaruka n'ugana sheri, mbabare usubirane ikariso yawe, mereza cya gikariso aba aricyo nambara. Bakabona nambaye inyuma neza ariko imbere nambaye nabi, nta kigenda. Sinzibagirwa iwo mwana apfa, twari turi mu buzima bukomeye, tubwirirwa tunaburara. Madamu wanjye yabazwe, ndabyibuka yariye intuza ibigori bisatuye. Ni ibigori twafashe mbisekura mu isekuru, aba ari byo mutekera n'inyabutongo zidafite amavuta, aba ari byo birya kandi ari umugore wabazwe. Ndabyibuka nari mfite ivuga butumwa muri Uganda, nari kujya kubwirizayo, ndagenda marayo iminsi 3, nza bampfunyikiye ide y'igitoki. Icyo gihe nibwo madamu yariye, ndavuga ntarariye, nabwo gishize turongera tujya ku irembo. Muri makeya ngewe nshimishijwe no kuba ntambukije wenda ubu buhamya, hari abantu barimo mu buzima wenda nk'ubwo wenda twabayemo cyangwa se turimo, kuko n'ubu ngubu ntituragera aho tuvuga ngo wenda ngo twarasubijwe, ngo wenda ngo Imana yaradutabaye bya nyabyo, tuvuge ngo hari ikindi gihe Imana izadutabara tugatangira kugira gutanga ubuhamya, kuko mfite isezerano ry'uko Imana izampa inzu yanjye ku giti cyanjye, ndakodesha. Mfite isezerano ryo gutunga imodoka, ngenda n'amaguru, kuko kenshi na kenshi mu ivugabutumwa mu mbogamizi twagendaga duhura nazo cyaduhura nazo, usibye muri iki gihe nyine wenda amatorero afunzwe, ni ukugenda n'amaguru. Wagenda n'amaguru aho ugeze bakabona ivumbi ryakurenze, cyo kurana naragikemuye, Imana yarampaye ubwenge, nkajyana karoso, nagera ku rusengero nkahanagura inkweto, nkinjiramo bakagira ngo naze nteze moto. Ubwo buzima tubucamo, ayigejeje ikora byuko byibuze wenda tutacyambara ikariso imwe. Yego disi. Wenda nubwo turya wenda saa 6 nimugoroba, wenda tukuvuga ngo turarya iki, ariko hari igihe kizagera tukagira firigo, tukagira stoke, tukagira buri kimwe, kuko tuzi neza ko Imana ikora ibirenze ibyo tuyisaba, niko Paulo yavuze. Yego urakoze cyane, Imana ibamugisha. Amen. Wavuga ku buhamya bwanyu ntiyabusoza, ariko uza kandi no kuri buri mu amasomo akomeye cyane ku kintu cyerekeranye kuba mu isezerano, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo abaca mu isezerano nta mpamvu yego. Rero ari igihe Imana ikubwira ikintu ikakubwira ngo ugume ku munara, yaza ije kugutabara ikakubura, kandi wenda hari igihe cyageze ukihangana. Bisaba ngo tube mu mugambi Imana neza kugira ngo niza kudutabara bizagende neza. Rero ndagira ngo bakunze bazabona icya, ntekereza ko mwafashijwe, kuko nanjye numvishije Imana mu bundi buryo ntari nsanzwe nyizimo. Ntekereza ko nawe hari ibintu byinshi bigiyemo kandi ukuyemo amasomo byo wavuganye n'Imana, ku by'Imana yagusezeranyije, ku by'Imana yakubwiye. Rero reka twemere Umwuka Wera w'Imana tuganirize, akuganirize bitewe n'ubu buhamya, akwibutse ndetse niba hari ibyo ukwiye kwihana wihane, niba byo kwihana wihane, niba byo ukwiye gukosora ukosore, niba ari ukwihangana wongere ushika mukomere. Imana nyamana yivuze biraba, yateka bikakomera. Icyo yagusezeranyije uko byagenda ko zizagisoza, icyo akora nutaba amaso hari igihe zaza ikakubura. Rero reka tube dusubikira hano. Iki ni igice cya mbere, tuzacishaho igice cya kabiri, muze kumva nuko byaje kugenda nyuma, mwumvishe ko igihe cyageze umugabo akagenda. Ibyo nabyo tuzabivugamo neza, twumve imbaraga z'Imana, twumve uburyo Imana igira neza, twumve uburyo Imana ikurikirana isezerano ryayo kugeza irisoje. Hanyuma ndabinjye mu mbabazi z'Imana kugira ngo iki gice cya kabiri nacyo uzagikurikirane mu izina rya Yesu. Reka dusabe bene data, mama Samuel na papa Samuel, basengere abantu bari badukurikiye, cyane cyane abantu bagiye batsindwa n'amasezerano y'Imana,
bagiye bava mu masezerano, bagiye bashaka kwicira inzira, kuko namwe mwagiye ibyo bintu mwabinyuzemo, ariko mugira amahirwe cyangwa se mugira Imana, mugarukira Imana nayo bagirira ibambira bababarira. Ntekereza ko muri buze kubatekerezaho cyane, ko niba numvishe neza mama Samuel yatubwiye ko hari igihe yageze mu rupfu, Imana imubwira yuko hari ibintu agomba gukora cyane cyane ku byerekeranye n'imiryango. Rero ntekereza ko abo bantu ariko mugiye kubasengera mu mbaraga z'umwuka wera, hanyuma Imana y'amahoro igire neza abantu badukurikiye. Ariko mbere yuko wenda dusoza, ahari hari umuntu wavuze ati ndifuza kuba nasobanukirwa neza ku byo mwatuganirije, akaba yavuga ati habaye hari umuntu ufite nimero yabo yadufasha tukayibona, kugira ngo ibyo tutasobanukiwe tubisobanukirwe, hanyuma igice cya kabiri kizagerweho cyangwa tuzakigiremo nta muntu ufite amatsiko cyangwa se ibibazo runaka ku byo mwatubwiye, kuko ntabwo tuzabisubiramo, tuzahita dukomereza aho twari tugeze. Reka mbaye karibu rero, ntabwo ndi buvuge ngo uyu ngo arasenga, ahubwo mwese murasenga kuko mwese muri abanyempano. Hanyuma murabanza mutange nimero, hanyuma noneho mubone gusenga. Wenda ku bakunzi ba Zaburi Nshya, kuko ndabizi neza ko mudukunda, nanjye reka mvuge ko nyikunda, ni nayo mpamvu badusuye kugira ngo tubagezeho ubuhamya. Ushobora kugira icyifuzo cyo kuba wagira ibyo tubaza byinshi bitandukanye mu buhamya wenda ugiye kumva n'icyiciro cya kabiri, waduhamagara cyangwa se ukatwandikira no kuri WhatsApp ukoresheje 078 33 54 88 reka nzisubiremo 078 33 54 88 ntacyo wakoresha. Twese ushaka mama Samuel wamubona, kubera yuko twese turi mu rugo muri iyi minsi, nta telefone afite. Imana ibaha umugisha. Rero reka dusenge Imana, reka duce bugufi dusenge. Data, turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo, tugushimiye kugira neza kwawe kubw'umuga ha dobeta sandara kudo bestase contre. Warakoze kubw'umugambi wawe mu izina rya Yesu Kristo, ukura cyane. Bibiliya itubwira yuko Yesayi yabyaye Dawidi akagenda akaba mu ishyamba, agatorezwa mu ishyamba, akazenguruka mu ishyamba, kwari kugira ngo azimikwe abe umwami. Ntushobora gutabara umuntu atabanjije yaca hasi, ntushobora kugaburira umuntu atabanjije yasonza, ntushobora kubaka ibintu ku muntu utabanjije wemera yuko ibisenyuka, kubera yuko ukomeza ibijyanyuma kuruta ibijyambere. Turasenga muri aka kanya Mana, abari mu buzima nk'ubwo turimo cyangwa twabayemo, kugira ngo bongerere imbaraga. Bibiliya tubwira ngo Samusoni arongera arasenga, aravuga ngo Uwiteka noneho wongeramo imbaraga, ngo nuko kuko iminsi yatambukaga, ngo nuko maze ubundi agasatsi karongera karamera. Mu izina rya Yesu nyemera muri aka kanya buri mwe wese abona imbaraga, buri mwe wese abona imbaraga zo kwihangana. Bibiliya tubwira muri Daniyeli ngo abaca mu isezerano uzabayobesha kubasheshenga. Hari abasore n'abakobwa, hari abagabo ndetse n'abagore bari mu buzima bukakaye, barimo baraca mu buzima bukakaye, bakumva bibayobeye, bakareka ubushake bwawe, bakagwa bakava mu byizerwa, bakajya gusambana cyangwa kunywa inzoga. Turasenga kugira ngo bashoboze ubambike imbaraga zo gukomeza gukiranuka, bagume mu byizerwa, kuko uzaba ugarutse. Yakobo arabangwaye ngo wihangane ibimugerageza, namara kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo. Ubakomereza amaboko, abubatse ububakire buzikomere, abagiye kubaka mwubakire mu izina rya Yesu. Abari mu bigerageza bitandukanye, abarwayi ubashe kubakiza, wereye none ukageseka ryose. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wanjye. Amen. Amen. Amen.